guma mu rugo rero igeze gute iragarutse ariko ubwanjye nange ndiho ndasenga ntiwanyuza ku ruhande kuko iya mbere yara ibya ese twari bonyine twarize ubundi iyo utigiye mu byiza wigira no mu bibi kuko buri bintu byose bibereyeho kutwigisha twarize uwitahungabanyije cyane ariko yahungabanya ijabe yego hari abantu yatwariye imiryango ibyo ntabwo twabitindaho hagiye kuza rero ikindi cyorezo hanyuma hajyeho guma mu rugo guma mu rugo rero insengero zizafunga amabizinesi azahagarara amashuri azafunga ikindi ibigo by'amashuri bizafunga ikintu nabonye abantu bazubahiriza zabura inshyya suje bakunze umusaraba amaruhu n'imana ni abane namwe tugize umugisha wo kongera kwakira umupapa w'inshuti yacu cyane kuri zabura nshya umubwiriza witumwa bwiza reka musabe yadusuze twibwire ku bashyashya ba batakurikiye ibihe bya mbere byaza burentshya kuko hariyaciyeho igihe nubwo atari kinini ataboneka bitewe n'akazi ntihari ari hafi cyangwa se ku giti cya nyanyanyavumba ngo biteka ababugutumye kure nabyo birashoboka kuko akazi kabaka hano mu isi kaba nta kemane iduha gukora byose biba bigomba gukorwa kandi bigakorwa neza paul yavugaga ubutumwa kandi akanabuha n’amahema kugira ngo adukisha izina ry'imana turashima imana rero ko yaturinze namwe ikaba yarabarinze tukaba tugarutse kuri za buri nshya haciyemo igihe kirenga umwaka mboneyeho rero gusuhuza abakunzi ba za buri nshya bari baratubuze ariko turahari kandi twakomeje gusenga nta ariko tugenda tubibangikanya n'imirimo ya hano mu isi turabashuje rero aho bari hose abari hano mu rwanda n'abari hanze nabo ndizera ko imana yabarinze kandi nabo byaba bitaragenze neza ubutaha bizagenda neza kuko imana igi inyuranye ibihe nge ni nizera uyu munsi bishobora kwanga ejo bigakunda uyu munsi ushobora kuba urwaye ejo ukaba muzima uyu munsi bashobora kuguhagarika mu kazi mu minsi mike ukabubonye akazi ni uko imana igenda inyuranye ibishya turashima imana rero kandi n'abakunzi baza burishya imana ibakomereza amaboko kandi nabo turabashuhuje aho bari hose abari hanze n'abari mu rwanda uwiteka akomeza abane nabo bo amenyo yewe ni umugisha wo kubona n'ubwo abantu benshi bakuziho ko iyo ugaragaye cyangwa se iyo uje kuri izo abona nshya kuko uza ari uko ufite ubutumwa bwihariye uri mu bantu bagira ubutumwa bwihariye kandi buba bureba cyane cyane umukilisito ukuri nicyo kintu abantu benshi bakuziho rero ni umugisha umugishakonyaga ukubona nyuma y'iyo minsi igeze mu mwaka ariko kuri ngewe ntabwo numvaga ari umwaka numvaga atari igihe kinini cyane kiratambutse ariko kiratambutse gusa babyumve ko uko wabuze cyane ahubwo ni uko nyine hari igihe imana ibishaka yego hari igihe imana ibishaka rero nagira ngo uhakire usenge imana utangire utuyobore muri make mu butumwa imana yaguha ukize ku mutima kutubwira nanjye n'ibyo agusoza numva ndaba ntasobanukiwe n'abariza abandi reka dutangire twiragize imana imana turagushimye kandi turaguhimbaje urera kandi urakiranuka ugira neza bugacya bukira uri umunyembabazi kandi uri umunyembaraga byose bibaho ku bwawe kuko isi n'ibiyuzuye ni wowe wabiremye ibyaremwe byose n'ibihumeka n'ibifite ubugingo ni wowe wabihaye umwuka ndetse n'ubwo bugingo tugushimiye ko uwiteka waturinze n'abakunzi baza burishya kandi ukabarinda tukaba twongeye kugera hano tugeze hano rero na none kandi turi ku murimo wawe ubishimirwe ni ku ubwayo twebwe ku bwacu nk'abantu nitwa kuko biba bitureba n'inshingano nyinshi zo muri iyi isi ziba ari nyinshi ariko uwiteka niwo uducira inzira Tugushimiye ko twongeye kugaruka hano Twemerere rero tuyobore muri ubu butumwa tuyobore muri iki kiganiro kandi uwiteka bibe uko ushaka hanyuma nyaguhora ngoma kugira ngo ukuboko kwe kwiza kugaragare hagati muri twe hanyuma ukore imirimo n'ibitangaza kandi nyaguhora ngoma tubitambutse uko wabigenye ntaba ari twe ntaba ari twe ahubwo izina ryawe rihabwe icyubahiro turabyemeye twebwe duciye bugufi abe ari ushyirwa hejuru tubikwatse twizeye mu izina rya yesu amen nk'uko wabivuze nubwo tutaherukaga kuri za buri nshya si uko tutasengaga cyangwa tuta imana itadutumaga mu matorero atandukanye hari rimwe na rimwe twanyuzagamo tukajya mu nsengero kubagerageje guhura natwe mu nsengero cyangwa n'ahandi ubwo butumwa bamwe barabubonye ariko ntabwo bwageze kure ariko icyo imana ishaka ni uko ibugera kure niyo mpamvu rero yemeye ko tugera hano kugira ngo tuwutambutse ntabwo ni muri bamwe bajya ku mbuga nkoranyambaga bashaka kubaka amazina yabo cyangwa se hari ibindi bashaka babibonye iby'ubutunzi genda mbwira abantu ngo ubutunzi si bubi ariko inzira uba ushatse mwo niyo ushobora kuba mbi yego hano mu isi na Petero yarabwiye ngo tukiri mu isi tuzakubirwa inshuro zirenze ijana ngo reka itige igeretse kuri icyo tuzahabwa ubugingo buhoraho ntago ari bibi kuba umuntu yakereye urubuga cyangwa se akavuga ivugabutumwa akanabonamo akanabona musaruro nta kibazo ariko apfa kuba yabikoze neza nkuko imana ibishaka njyewe rero njyana ukuri buri nshya hari mesaje nje gutanga wabikomoje urabona ngo iba ari we umwihariko ariko ibiremereye nanjye hari igihe ngerageza kuyikwepa ikanga ntago wabeshye ni mesaje imaranye igihe urumva nana nasense ngera naho nsaba n'ibimenyetso biragaragara ariko imanika ibimenyetso ngerageza kubikwepa ngerageza ku kuvuga ati hari n'abandi bazabivuga hari n'abandi ariko biranga iyi ni mesaje ireba isi yose ntago ireba u rwanda gusa ni mesaje ireba muntu kandi irihutirwa njya mbwira abantu rero ngo uw'imana ikunda iramucyaha n'ubona imana ikubwira ngo gutya muntu uwo ari we wese ujya umenya ko imana igukunda niyo yazi ikakubwira amafuti yawe cyangwa amakosa urimo burya ni uko ibigukunda eeeh burya abandi abanyarwanda nibo bajyaga bavuga kandi n'ubu baracyabikoresha ngo ugire inama ugire imana abona umugira inama cyangwa abona umucyaha eeeh ubu abagira imana hano mu isi barebara amajoriti ariko mu ijuru ku mwana imana yikurikira ukuri bigakurikira n'ijambo ryayo Mika yahanuye ukuri ahantu ikinyuma cy'isi risimbye ari abantu magana ane bagihurijeho ariko mikaya ntiyatinya arazahanura uko imana imutegetse mboneyeho no kubwira abantu ngo ntugahanure ibintu kuko byumvanye naka cyangwa ngo ushidikanye ku byo imana yaguhaye ngo kuko bidahuye n'ibyo abandi bari guhanura kuko hari igihe inshuro nyinshi bidahura ni ubwo buryo imana ya ubutumwa ngo mbuzane cyangwa mbutambutse ariko abantu bumve twebwe ntabwo tubereho gukura abantu imiti njye mboneraho ingewe mboneho no kubibwira abantu ntabwo mbereyeho gukura abantu umutima cyangwa kubibabwira ibiteye ubwoba ahubwo mbereyeho kubwira abantu no kubakemura kugira ngo bumve icyo umwuka abwira amatorero kandi nahoze mbivuga ngo uw’Imana ikundira mu cyaha imana ikintu namenye neza ni uko imana yanga icyaha ariko ikunda umunyabyaha kugira ngo ahindukire imana ntabwo yanga abantu ariko yanga iki icyaha niyo mpamvu y'uko manzara imwe kabiri gatatu kane gatanu hari abo igeraho ikagira gutya ubu hari umuntu uriya wavuze ngo sinzahora nduhanyane na yesi itangire ibice bitandatu si mwuka w'imana ntazahora aruhanya n'abantu imana yaremye niko bimeze no mu byaha gatatu ibwira itorero ryirariwodokiye ibabwira ngo nzi ko mudakonje kandi mudakonje ngo nzi imirimo yanyu ngo amatabaza ngo muhindukire kugira ngo amatabaza yanyu yongere agire ate yake icyo gihe itabaza riba ryarazimye seri zimwa ni icyaha nta kindi nta kindi gitandukanya umuntu n'imana ni icyaha ni m'ubwo buryo rero imana hariyo icyo ishaka imana yazanye kovide abantu banyumve neza yemeye ko kovide itugeraho urabona satani imisiyo ye yaje kwiba no kwica no kurimbura ariko kirisito aza gutanga ubugingo ngo ndetse bwinshi yohani icumu umurongo wawe acumu se w'ikibi ni satani nibyo hari igihe satana ategura imigambi mibi imana ikemera ko bitugeraho bitewe n'icyo igira gute ishaka kovide bayivuzeho ibintu byinshi kandi bitandukanye bamwe bagenda bavuga n'inkomoko yaho n'aho yaturutsa ibi bitandukanye mu butumwa bwatambutse genabwi abantu ngo uzashidikanya azambaze aho yaturutse genzamubwira ibyo nabwiye n'imana ntagendeye ku byo abantu bavuze kuko njyewe ibyo abantu bavugaga byari bihabanye Imana yambwiye ariko icyo si cyo ngarutseho icyo ngarutseho ni ukugira ngo abantu bamenye ni n'iki imana ishaka ku bantu imana irashaka iki ku bantu kandi kubera iki ikomeje kubwira abantu ngo bahindukire bayigarukire ese abantu n'ibisuzuma barabona koko nta gutera umugongo abantu barabona abantu batarateye Imana umugongo icyo ni kimwe reka dusome ijambo riri muri remera yeremia ibice bine kugira ngo ntihute umurongo wawe wa kane Yeremiya ibice bine umurongo wawo wa kane yego haranditse ngo ni mwikebere uwiteka kandi mukebeho ibikoba bitwikira imitima yanyu ni abagabo mwe b'i Buyuda n'abaturage b'i Yerusalemu uburakari rwakaribwange butaza bumeze nk'umuriro bugatwika kandi ntawabasha wabasha kubuzimya bitewe n'ububi bw'ingeso zanyu mumenyesha buyuda kandi mwamamaze niyerusare Yerusalemu muti nimuze nimuvuze impanda mu gihugu murangurure muvuge muti nimuteranire hamwe tujye mu midugudu igoswe n'inkike mushinge ibendera aherekeye isiyoni mwiyarure ntimurushye muzu ya kuko ngiye kuzana icyago kizaturuka ikasi kasi no kurimbuka gukomeye intare yasohotse mu kibira cyayo kandi umurimbuzi w'amahanga yarahagurutse ava azanywe no guhindura igihugu cyawe umwirare n'imidugudu yawe ikaba imisaka igasigara itagira uyituyemo wakira ijambo ry'imana rishimira imana imana kuvuga ngo abantu bakebe igikoba kuri yo bikebereho igikoba ku kuwiteka abantu bavoma amazi ahagije mbivuge mu mvugo bumva nibavome amazi ahagije kuko amazi si yayandi ni cyo imana yashatse iza si uko tutasenze kandi ndabyemeranywaho n'abantu benshi twarasenze turasenga ariko ku kiyanza igakwirakwira ahantu hose ikahagera iyo imana hari icyo ishaka nawe wahagarika umugambi wayo ariko nagira nagirango mbabwirengo icyo imana yashakaga yemera ko kovide ikwira mu isi ntabwo cyagezweho ni nayo mpamvu kandi nanone hagarutse ibimeze nkayo hagarutse ibisa nayo hagarutse icyago kandi na none ariko hari imana igira guti ishaka ikibaza abantu w'iyi minsi iyo babwiwe amakuba ba wabonye umuntu watewe anestezi ikinya yego barukoremo muri iyi minsi ibinya byababanye byinshi iyo umuntu yatewe ikinya agera ageraho ububabare akabuca amaso yakumva ko yaba muri ubwo buzima bw'ikinya ntago abantu bagitinya inkuru zibamenyesha ko hari ibibi bije basigaye barabiciye amazi bakumva ko ari ibisanzwe ariko si ko bimeze imana izana ikintu igira ngo abantu bahindukire cyangwa ikababurira igira ngo abantu bisubireho ni muri ubwo buryo rero imana yambwiye ko hagiye kuza icyago kandi icyo cyago kizakwira isi yose hanyuma mu gukwira isi yose hagarutse guma mu rugo uyu munsi uyivuze uretse imvugo ya gihanoza ugiye mu bigaragara ntago wayisobanura ngo wibwire abantu ko abantu barongeye bariyubaka bagaruka mu buzima leta nyinshi z'ibihugu ziragerageza abari barahombye barongera barakora cyane kandi ni byiza pe kugira ngo bo ba bagaruke mu buzima nk'ubwo barimo kovide itarasa ariko birengagije ikintu kimwe bagarukanye ibyaha nk'ibyo bari barimo na mbere ya kovide bagarukana uduce udukeregekwa udukeregekwa ni iki ni ukwimika ubwenge bwabo bakayibagiza ubwenge bw'iki bw'imana nta ibituma imana irakara ni byinshi aho abantu basimbuje abantu ibi amamashini humvise uburyo amamashini agiye kujya akora mu mwanya w'abantu menshi aho abantu basigaye baryamana n'amamashini aho abantu basigaye bemera ubutinganyi ku mugaragaro ni mu bihugu bitandukanye hari aho babyanga ahandi bakabyemera ariko aho hose byagiye bikongeza umujinya w'iki w'imana hanyuma rero imana irarakaye muri iyi minsi ikindi irakajwe n'abantu bagiye bacurika ijambo ryayo bakabyigisha uko batabihawe nabyo kandi sinatinya kubivuga guma mu rugo rero igeze gute iragarutse ariko ubwanjye nanjye ndiho ndasenga ntiwanyuza ku ruhande kuko iya mbere yara ibyaye se twari bonye twarize ubundi iyo utigiye mu byiza wigira no mu bibi kuko buri bintu byose bibereyeho kutwigisha twarize uwo cyane ariko yahungabanyije be yego hari abantu yatwariye imiryango ibyo ntabwo twabitindaho hagiye kuza rero ikindi cyorezo hanyuma hajyeho guma mu rugo guma mu rugo rero insengero zizafunga amabizinesi azahagarara amashuri azafunga ikindi ibigo by'amashuri bizafunga ikintu na bonyine abantu bazubahiriza ibingibi iyo tubivuze tubivuga hakiri kare kuko hari abo bireba bigenda biziko mu ma leta na leta yacu y'ubwayo haba hari abantu bumva ibintu nk'ibi abantu mbaburira bazubahirize gahunda za leta imana iramutse itigaruye bikatugeraho muzubahirize gahunda za leta zaba yashyizeho kuko leta iratureberera mpamvu mbivuze nabonye abantu bagongana n'inzego mbona isaha yitwa saa tatu muri kovide higeze havugwa isaha ya saa moya nkeka ko abantu batarayibagirwa ubu noneho nabonye isaha ya saa tatu ariko iyo saa tatu naratunguwe mbona abantu bagongana n'inzego bashaka kuyikoramo kandi bitemewe bayigendamo kandi ingendo zigomba kuba zahagaze mbona abantu amamodoka ziragera bamwe agaparika ku muhanda abandi bakabafata mbese saa tatu iba saa tatu Mm. Uh, bazubahirize rero amabwiriza imana ni ibitigaruye mm. uh, kuko imana ibitubwira mbere uh, kugira ngo tubashe kugira gute guhindukira mm. uh, icyo ni kimwe mm. no kubasha ku, kuba maso tugasenga mm. hanyuma kandi hari ico imana mm. idushakaho imana irashaka ko abantu baca bugufi icya kabiri imana irashaka ko abantu bababarira <laughs> bagira guteaaira bababarir. icya icyagatatu imana irashaka ko abantu bagarura urukundo kuko aricyo kintu cyabuze urukundo mu bantu ntago ari mu rwanda gusa urukundo mu bantu ngo rurakamye rubaye ruke kandi iyo urukundo rudahari burya n’andi mategeko ntaba ashoboka abantu ko babaye abanyamwigendaho ni nicyo rero niyo mpamvu imanije niyo mpamvu imanije kuko iyo ntago izigera yemera ko wowe ntago ubyaye umwana ninde se muri aba bazatwumva cyangwa abatwumva wakemera ko yabyara umwana akamubanikira aramureba naba bababibirara umubyeyi ntakaba ataragize akomeza kugenda aragoragoza n'imana ntimuzategereze ko bagera n'aho umubyeyi afata umunyafu akagera n'aho akamukubita ariko atari uko amwanzi ntago ibi byago bitugera ahari uko imana itwanka amakuba mureba indwara z'ibyorezo ukuntu ziri kwisukiranya hari iziza ntizivugwe ariko abantu bazirwaye hanyuma imana irashaka ko abantu bagarura urukundo kandi bakongera bagakundana hanyuma umuntu akanga icyaha ndetse akisuzuma akareka ubugome akareka icyaha akareka ingeso mbi hari ibintu bitatu nge kuvuga bituma imana ijya yimuka ikava ku muntu ikava mu rugo rwe ndetse no mu gihugu imana ikahasohoka ntago ibyo ngibyo ijya yiyumanganye ni ibintu biremereye icya mbere gusenga ibigirwamana imana ntibangikanwe iyo habaho gusenga ibigirwamana ku muntu akabyimika imana isohoka iwe iyo bikabije rero mu gihugu bikabamo byinshi imana yimukamwo ikagira guti ikahatera umugo ikahatera umugongo icyo ni kimwe mvuze iby'ibigirwamana abantu benshi bazi ko ibigirwamana ari ibyabumbwe ngo ni niko abantu benshi babizi ariko ikintu cyose ngo wimitse ukagisimbuza imana yaba imodoka yaba umwana wawe yaba umugore wawe yaba bizinesi yaba akazi ukora yaba yaba kigaragara ngo nk'ikigirwa amana imbere y'imana niyo mpamvu iyo wese uyavuze ngo ushaka kuwumurikira yiyange yagira ati yiyange hanyuma yikorera umusaraba we amurikire ngo kuko uwita ku bugingo bwe azagira gute azabubura imana ikintu cyose ndetse agera n'aho avuga ngo wundi utishe umwana we cyangwa umuja we cyangwa umugore we cyangwa ntibishatse kuvuga ngo ku mwana nta kintu na kimwe ugomba kuyirutisha ntiyigomba kuza ku mwanya wa mbere icyo wimitse rero kigutandukanyije n'imana kiba kigirwa amana rero ni byinshi icyo ni kimwe imana ikaba iri kutu kurega abakristo cyangwa se kurega abantu abantu bakabije kwimika ibigirwamana mu mitima yabo umuntu aragira gutya akagira amafaranga sinabikubwiye ngo sima ari ku buryo akoreshejwemo n'iyahinduka ikibazo yabona hari ibyo agezeho imana akaba yiteye umugongo ahubwo agatangira no gufata amafaranga akayakoresha ibyo imana idashaka akagambana akamena amaraso n'ibindi byaha bitandukanye agasambana nacyo turaza kukireba ugasanga aya mafaranga aho kugira ngo abe ubusabane bwiza mu n'imana ahubwo bihindutse ikibazo umuntu ashobora kwicara mu nzu ye akayireba nk'uko uriya ntego ukadenizari yabuze arebye umurwayi wa buroni yubatse areba ngo arebe jaride ngo jaride yari yubatse ngo mu kirere arayitegereza ari mu gitondo ngo aravuga ati genda ba buroni ntarakubatse hari ihimbaza hari igihe umuntu areba ibintu amaze kugeraho aho kugira ngo ashime imana iba imugejejeho ahubwo akavuga ngo ni amaboko ye akabyitirira abandi babyitira ubwenge bwabo yesi nyine ubwo bwenge ni ko guhindukira akavuga ati ni nigewe tinarizenda ndaminuza ndakora kwiga si bibi no gukora si bibi ariko ikibazo ibyo wungutse mu ubwo bwenge mbonera wo kubwira abantu ngo imana ivubira imvura babe ntabeze uba usenga ibyo ugeraho nuko imana iba yemeye kubibona nuko iba yemeye kugira gute ngo icyo ni kimwe cya kuko ndi kwihuta cya kabiri ni icyaha cy'ubusambanyi icyaha cy'ubusambanyi kirakabije kugeraho abantu basigaye bagura amamashini ibyo ntaho nk'ubwira umugabo akagura imashini y'umugore umugore akagura imashini y'umugabo bagasambana n'amamashini bakaryamana bahuje ibitsina abagabo ku bagabo abagore ku bagore abantu bagacana inyuma mu ngo ubusambanyi bwabaye bwinshi bujya mu rubyiruko bujya mu bato bujya mu bakuze mu ngeri zose ntabwo butinya ngo uyu ni umunyacyubahiro byarakabije ku buryo ni icyaha imana iri kureba mu isi isi ikayinukira cyaha cy'ubusambanyi ni intwaro satani yakoresheje kugira ngo abantu imana ibazinukwe bibaturutseho icyaha cy'ubusambanyi mu nzu y'imana cyabayemo cyinshi ariho hantu abantu bajyaga batinya umuntu yajyaga atinya ati noneho mu iri torero ryacu ry'umwuka ujya agatinya ati ndamutse ngezeyo nakoze iki cyaha ntago byakunda ariko ubu ngubu baragikora bakajya no mu mirimo mu murimo w'imana icyo cyaha nacyo ni kimwe iyo ugikoze ukakimika ku buzima bwa Imana iyigirayo ntago ibangikanwa n'ubusambanyi kandi ntige ibyihanganira yenda ibindi ishobora kugerageza kukwinginga ikinginga ikinginga ariko icyo yaha cy'ubusambanyi ntago imana ikemera ngo kuko cyica kabiri umwuka no mu bugingo icyaha cya gatatu ni ikinyoma ikinyomokubeshye ikinyoma kandi unabirebe no kuri iyi si leta nyinshi zubatse ku binyoma he ni ibinyoma leta nyinshi za hano ku isi isi iyobowe n'ikinyoma ababizi barabizi byo mvuze leta nyinshi zubatse ku kinyoma amadini menshi ni ikinyoma kandi babwiriza ijuru hari ibintu hari ibintu bigaragara nk'ibyera ariko bitera ko amadini menshi yubakiye ku kinyoma ndetse bakristo benshi imana ibafashe kandi bakore ku maso babashe bon, kumenya neza ahisi ahosi berekezabo bon ntao babizi mm. bo ntago babizi ntago uh, babizi kuko burya iyo uri mu mwijima ubimenya ari uko ubonye umucyo yego utarabona umucyo ntabwo wamenya ko uri mu mwijima ubutekerezo ko ariko hose hameze ubu bivuga ati buniko n'ahandi bimeze ariko iyo imana igukoze ku maso umucyo wawe ukakurasira umenya ko umwijima wari ukugose amadini menshi rero ari ku kinyuma nibyo abantu bagenda babwirizwa bababwira ubinyigisho ibwira abantu kureka icyaha isigaye hakeye iya benshi ntibikibaho none se ukeka ko ubutumwa bwiza ari iki ubutumwa bwiza ni ukubwira abantu bagahinduka ni ubuhindura ubutumwa bwiza ni ubuhindura ubutumwa bwiza ni ububwira abantu bakava mu mwijima bakajya mu mucyo bakava mu byaha bakajya mu nzira y'agakiza ariko ubu ngubu hariho ubundi butumwa nyine nabyo bigaragara nk'ibyera satani mbonereho kubwira abantu mu bintu byananiye satani satani ibintu byose arabikora ikintu cyamunaniye ni kimwe kwera imbuto kuko kwera imbuto bishobokera gusa umuntu uri mu nzira igisi ni nayo mpamvu Yesu yatanze baranse cyangwa umunzani upima kandi ukagaragaza abantu ba nyabo abantu bakorera imana bya nyabyo w'uko intumwa ziza zibwira yesu ngo mbese mwigisha ko tubonye abantu bakora imirimo mu izina ryawe bakirukana badahe mu izina ryawe kandi tutabaze Yesu arababwira ngo abo bantu murabashakaho iki mubihorere bakore si uko imana ibiyobewe nimubareke bakore agera umugana arababwira ngo mwinde muri mwe waba ari mu murima ari guhingisha akabona abantu bazanye amasuka baramuhingiye batari bumwake ibihembo akabirukana arangije asoza ababwira ngo abangenda ba ndabaze muzabamenyera ku mbuto bera ntabwo yababwiye muzabamenyera ku bitangaza bakora ku buhanuzi bafite ku ijambo bigisha muzabamenyera ku mbuto bera kuko igitovu cyitwa igitovu ntikizigera kera voka imbuto rero nizo zerekana umuntu wa nyawe ntago ari ibyo ahanura si ibitangaza akora barase yaratanzwe ntago bisaba amaso y'umwuka gusa n'ay'umubiri n'ubwenge imana yaguhaye wabukoresha muri iyi minsi hariho inyigisho nyinshi ikinyoma kibaye iki ikinyoma kugeza aho rukure nawe ubwa adatinya kugira gute kubeshya anabizi neza ibyo urabizi aho abantu bari guhimba inkuru kugira ngo bagire ibyo babunguka ibyo bigaragara bakaza bavuga ngo ni imana ibatumye kugira ngo abone ubutunzi kugira ngo ngo abone icyubahiro amenyekane ibyo byose ni ikinyoma imana rero iyo mu isi bimitse ikinyoma imana ite yigerayo ntabwo imana ye kuko bibiri bavuga ngo se w'ikinyoma ni Satani ntabwo wakimika ikinyoma muri wowe kandi uhindukire uvuge ngo ukorane n'imana gute simana ntikorane n'ubwami bubeshya bw'ikinyoma ahubwo imana ikora imana n'inyakuri kandi bana n'iki n'abanyakuri ibyo bintu bitatu rero kwimika ibigirwamana ubusambanyi no kubeshya yibya imana ntijya yiyumanganye n'igihugu gisohokamo n'umuntu imuvaho agasigara nyine afite yatitire ariko imana ye yaragize gute yaragiye impamvu rero ibyo bintu se byinjiye no mu itorero mu bwo ni mu madini kuko itara runini rya kriso ibyo bintu byinjiye no mu madini mu madini nibyo byuzuyemo n'imbere ku mubigisha mu madini nibyo byuzuyemo gusa mboneho guhumuriza abantu nk'uko twabivuze ngo imana ikuzimu kandi igakurayo abayo niyo baba bari muri uwo mwijima izabakurayo yego ntabwo aba nawe icyo nicyo kuko umuntu ashobora kuba ari mu mwijima ariko atabizi ariko niba ari umwana w'imana ni ukuri kandi ari mu mwijima uyu mucyo wazo uzamumurikira avemwe icyo ni kimwe ntabwo imana rero izana ibyago cyangwa amakuba mu bantu ari uko itwanze ahubwo ibigirango idukebure ariko ikintu cyatunaniye ni ukumera nk'abantu b'ineneve bumvishije imbuzi ya yona umwami akambara ibigunira akira bivu yarangiza akavuga ati turire tuboroge yenda uwiteka yatugarukira iki gihe abantu bumva imbuzi igatambuka ariko kugira icyo babikoraho nibyo byananiranye kwigarura nibyo byageze gute byananiranye ibyo bihe ese impamvu tuvuga imana ikadutuma ubutumwa nk'ubu cyangwa ikatubwira ibyago byenda kuza ni ukubera iki ni ukugira ngo tumenye turire cyangwa tuboroke hanyuma dukora iki dushakaho mbere y'uko ibyo bitugerahoimana ijya yigarura ijya yigarura bene n'evi yarigaruye natwe isi iramutse ibashije kumva uyu munsi wa none noneimana ishobora kwigarura ariko n'ibitabi byo isi igiye gusinda itanyoye n'ibitabi byo isi zasinda itanyoye kandi zadandabirana kuko igisubizo kizashakwa ku banyabwenge kibure gishakwe k'umuhanuzi kibure gishakwe k'umutambye kibure ubwenge bw'abantu buzakozwe isoni uwo munsi imana icyo ishaka rero ni uko abantu duhindukira tukava mu ngeso mbi iyo ni mesaje imana yampaye gutambutsa iya kabiri kuko jya mboneka gake ni ibintu imana yampaye gutambutsa ariko mpamiriza umuntu imana yimuhamiriza naratunguwe ibyo abantu tubona muri iyi minsi si ibyo imana ibona hanyuma abantu bareke ku kwimika inda bareke gukora ibyangwa n'amaso y'uwiteka deni aratunguye siyeri nkubwire ubu kugira ngo bumve ko ibintu abantu bimitsa inda nta nubwo bagitinya abantu bakuru abantu basigaye bahangara abantu bakuru abantu bari gukora ibyaha batitaye ku muntu abantu baka umuntu akaza akandagaza umuntu akavuga amazina akavuga ibihe kandi byose akaza abyitirira imana ngewe rero natunguwe n'igihe kimwe ngewe nagiriwe ubuntu n'imana niko nabyite iyo ngize ikintu nshidikanya imana ihita impukuri kwacyo ntibitanyibase ni ubuntu nagiriwe ni ubuhamya rero imana yatangiye umuntu kandi imbwirakubu utambutse yenda bamwegereye bazayimubwire cyangwa abamubona umuntu wita gitwaza uramunsi yego rapote yego gitwaza uyoboye zayoni tempo uriya ni umukozi w'imana ukomeye mbivuze si insengera muri zayoni kandi nta n'icyo hantu nta n'abantu wo muri zayo navuga tuziranye pe ariko imana yamuhamirije ko gitwaza ari umukozi w'imana nk'ureho rero abantu birirwa bavuga ibyo bishakiye ngo gitwaza ngo yagiye kuzimu ngo sinzi ngo si ibiki ntawa siya ntumye ntumwe nijoro ngewe turi hano ntumwe nijoro kandi ndi imbere y'imana ndabizi neza ndi imbere y'imana gitwaza ni umukozi w'imana umuntu uri kugenda ugahararabika izina gitwaza ukarivuga ibyo wishakiye ntagwa nsi ntituziranye ariko ijuru riramuzi ndetse rimuzi kurenza uko abantu bageze gute bamuze ibyoro byo kuvuga ngo agikuzimu ngo ajyane aya agira gute ibi abantu badukanye gutuka abakozi b'imana ntibatinye n'abakomeye ni ikibazo gikomeye wumva ukuntu bikomeye imana yanyeretse gitwaza mu myaka ya kera ya mbere atangira ivugabutumwa ubu butumwa abantu bazabwumva bumva bazaba ubumera yaravunitse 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 kandi aritanga kandi kugeza na n'uyu munsi ngewe imana yanyaretse gitwaza ategwa twegeranura yize ubu buhiya bwa buriyasi bwa bwa twegerane yamunyeretse atega twegerane agiye mu ivugabutumwe hamwe akajya havamo avamo akagenda n'amaguru agiye mu ivugabutumwe akora umurimo w'imana bigaragara nyine ko afite iryo shyaka reka abantu bajya bivu abantu bavuga ibyo batazi irangije wumvikirane imana yabwiye nshaka ko bazamumbwirira imana yarambwiye ngo kuri iyi ubonye mbona no mboneraho hano no guhumuriza abantu bari mu ivuga ubuzima bucyanze nubwo dutangira bitugoye tugatangira ubuzima budafatika bwanga bwangabwa ntimukore ikosa ryo kwirwanirira mureke imana bariye bayobora kandi imanira abaza upfa kuba uri mukuri kandi wihanganira intambara ucamo duca mu ntambara nyinshi no mu bibazo bitandukanye ariko ihangane ushikane ugire gute ushikane imana izita ku mvune zawe izita no ku bikomere wagize itwaze imana yamunyeretse atega izo modoka akajya agenda n'urugendo rw'amaguru we niba bimubwira cyangwa nabyumva abyumvise yabikurura we akabimenya kuko ngewe nabonaga ari mu myaka ya mbere ngenda ntaranakizwe kuko nabonaga ari iyo myaka nta ni n'umubiri w'uburyo wagaragaraga uburyo ameze ubu ufashe ifoto ye y'icyo gihe ukayikompara niyo harimo diferanse icyaje kuba gikomeye imana yarambwiye ngo yatangiye kuriya bimugoye naravuze ngo imana ikizambwira njye nzakivuga nimbwira guhamya umuntu nzamuhamya kuko nayo iba yamuhamisha irambwira ngo yatangiye bimugoye atega iriya modoka ahamwe agenda n'amaguru bimeze kuriya gitwaza agiye kuzagera aho agenda muri jeti pirive nijoro urya bimbwe si umwana w'umuntu wabimbwiye indege ye bwite ntago muzi niba nayifite ibyo simbizi ariko nubitanahari hatata hatatazanayigura abantu bakumva ngo yayiguze bakuririraho bakavuga ibyo bashatse yambwe azagera aho agenda mu nde n'ubwo yatangiye atega hiyasi azagera aho agenda mu ndege bwite kandi irampamiriza ko ari umukozi wayo abantu rero basengera muri zayoni tente ntibite ku bintu bimaze iminsi bihanurwa n'ibivugwa n'abantu bamenye ko bari mu maboko meza umushumba wabo Imana iramuzi kandi iramwemerera kandi ni ukuri mifite w'umugambi ukomeye n'iyo ndege azayigendamo n'itorero rizaguka ntibite ku ntambara n'ibica hirya no hino icyo ntivuze kuri we ubu utashobora no kuzakubwira n'abantu kubera iki kubera iki paul yahamije abakozi b'imana bakorana umurimo yego igihe kirageze ngo imana ihamye abantu bayo kuko satani yazanye yazanye sisiteme ni nabyo ngiye gusohorezaho satani yazanye sisiteme yo gufata abantu b'abakozi b'imana bakoze umurimo kugira ngo akabangisha abantu kugira ngo asenye ibyaha byarubatswe umuntu araje foromunowe ntawumuse araje ahise avuga ngo umuntu runaka wubatse ibintu bigaragara wasannye imitima y'abanyarwanda tuvuye mu bihe by'icuraburindi wafashije imfubyi wafashije abakene wasengeye abantu washyizeho amashuri ukumva umuntu araje tutazi utazi aho avuye ukumva araje ati uriya nubwo yakoze biriya nubwo yageze kuri yabikwe yavuye kuzima ibyo bintu ntabese satani yazanye kwerekana ko ubu mu bicunge abantu imbaraga bari kuvuga bari kuvuga ibikorwa bya satani kurenza iby'imana ndetse abantu bamaze kugira ubwoba batinye ngo abantu babatambamwe bitambwe ubu abantu bari mu bwoba nagira ngo mbamenere ibanga mbabwire ngo imana imana niyo murinzi w'ukuri umuntu yafashe gutya mu kuboko kwa satani ntashobora kumukuramo icya kabiri imana inyaga satani ariko satani ntiyanyaga imana yego umuntu wa kirisite atuyemo ntabwo bamutambamo igitambo ngo byemere ntibishoboka ntabwo bishoboka gupfa k'umubiri ni kimwe ariko kugerekaho ngo kandi ngo ni igitambo cye cy'abadayimoni ni ikibazo gikomeye abantu rero bamaze ku urumva abantu bari mu bwoba abantu babayeho mu bwoba abantu bari kuvuga ukize barabyita satani ugize iterambere ageraho abikuye ikuzimu ese imana yakoraga kera uyu munsi yagiye ntago igikora imana yatangaga urubyaro uyu munsi ntago ikintu utanga imana yatangaga iterambere uyu munsi yaragiye ntagikira itanga ku buryo ibintu byose biri kwitirirwa satani ukize yagiye kuzimu ugize icyo ageraho yagiye kuzimu ufite imbaraga ntiza kuyikuzimu Satani ahemba nabi n'abamukorera n'indushyi n'iki ni indushyi imana babiharira imana n'ibya satani babire cyereke satani kuko imana iracyakora kandi uko yari iri na n'uyu munsi ni ku iki ikiri uko yakoraga n'uyu munsi niko iki gute igikora abantu bareke kwitiranya ibintu yesu yaravuze ngo nige mwungere imwisa uragira iki intama ze ngo naho ikirura cyangwa isega ryaza kugira ngo wumve ko ibitambo bidashoboka ku bantu imana yafashe ku muntu imana yafashe nseri nkubwire ndabivuga kuko gifite urugero ntabivuga kuko njye mfite urugero njye mfite urugero rwanjye ntanakurane uwo ku wundi muntu ngenda rufite rwanjye kuko njye ibintu mvuga imana iba yarampaye n'ingero zabyo kandi ikazimpa mu buryo bufatika ntabwo umuntu utunze kirisito muri we bamutanga mu igitambo ntibishoboka ibi bintu abantu bazanye birirwa babeshya ngo abantu mu ibitambo kandi abantu bari bakijijwe imana yabejeje yaba ibyo bintu babireke bagire gute babireke kuba umuntu apfuye kuva mu mubiri no gupfa iyo umuntu bamutambye iki ntibivuge kandi cyumvikane iyo umuntu bavuze ko atambwe yego agapfa cyari igitambo cy'abadahimwe abarimbutse iyo apfuye cyari igitambo abarimbutse abarimbutse niko bimeze ntago rero ku bana b'imana bishoboka ku muntu kirisita atuyemo ku muntu wamenya imana ntago bamutamba kuko baze gusoma ayo hantu icumi umurongo waho wa cumi na rimwe ni mwungeri mwiza utaragirira ibihembo abandi baragirira ibihembo ndetse ngo uyisega ije isege ije bata intama bakiruka bumvise abandi ariko kirisiti yisega ije isega ni cya ndi kukubwira ndetse isega yesu iyo avugaga ni iki ni ibyahungabanya ubusabane bw'umuntu nawe kandi yaramwitangiye ku musaraba yisegeje yesu afata yasega akayica ntabwo igitambo ntigishoboka nta yesu yatubereye igitambo ntabwo wahindukira ngo ujye kuba igitamba ahandi ku muntu wakijijwe akakira yesu ubwoba bushire abantu babayeho mu bwoba umuntu arajya gusenga agatangira yirukana ibihari n'ibidahari kubera ubwo nta muntu wakiriye yesu kirisito nk'umwami n'umukiza uba igitambo ugeze impamvu mbivuze nakomeje guceceka ariko ndatuza imana imishuri ibintu byinshi ndatuza ndaceceka abantu benshi bavuze ku bintu byinshi ku rupfu rwa pasiteri tewojeni bavuze ibintu byinshi babisesenguramo ibintu byinshi urumva ariko reka nk'ubwire abantu bareke kuyobya abantu tewujeni yagiye mu ijoro yagiye he mu ijoro ibi ndabivuze nta kuko uzanye ntacyo yenda kungira nta eee pasita tewujeni yakoreye imana hanyuma umuhemba kujya mu bwami bwayo yego nibyo ndebe ababwiye yagiye mu bwami bw'imana yagiye mu hejuru arindiriye umunsi wo kuzuka ko abera nta kindi ategereje wirukira aravuga ngo yaratambwe urabeshye ntibakomeje no gushinyagura n'umuryango we no gukomeza kujijisha abantu bamukundaga n'inshuti tewujeni yagiye hehe mu hejuru hanyuma kandi ikindi abantu ntibakitirane ibintu uzi iminsi umaze uriho ariko ntuziye ushigashe yego nta n'ubwo uzi ikizagukura mu mubiri nta n'ubwo uzi uko uzagera n'ibyo nashakaga kuvugura akoze cyane nta tariki uzi nta n'ubwo uzi uko bizagera kuko abantu nibagenda kimwe cyane hari abaryama bagasinzira hari abakora impanuka hari abarwara indwara zikajya hari n'abagira gutya yari muzima mu kanya gato akaba akuwe mubiri abantu bagenda amagare amagare aratandukanye hari n'umudamu ariko yari akiri mutoya twigeze gusezera gusa umugabo yaduhaye ubuhamya ko imana yayo yamubwiye ko ari mu bagenda rwose kandi vuba yari avuye kuri muto uratsikira aha yese arabwo twese twibaze ukuntu umuntu watsikiye nyine kugutsikiye gutsikiye gutsikiye gusa Ntabwo waguye ngo tuvuge ngo wenda ngo waguye muri dushe wengerera ku makaro ku bituma utwe hasi gutsikira utwe turabizi gutsikira uramanuka gake araguha apfu mpamvu ibi mbivuze mpamvu mbivuze abantu nibajya gushaka amafaranga bajye bamenya uburyo bayashakamo ariko bareka ibintu byo gushinyagura no gukabya icyo ni kimwe impamvu navuze ngo umuntu ufite kirisito ntawe umutamu mu gihe gishize mvuye kuri za buri shyo byarabaye hari abashatse kuri inge byarabaye ariko ntibyakunze hari abashatse kugutambamo igitambaro banabimenye ngewe noneho mberurire banabimenye umuntu ufite kirisito muri we ntabwo igitambo gishoboka cy'abadayimoni kuko kirisita aba yaramubereye igitambo nta goreho byahindukira ngo ajye kuba igitambo ahandi icyo ni kimwe ngewe abagabo babiri abagabo bangaye babiri babiri baramfashe bajya ku ntangamwigitamba wewe ngewe ubwange vuba vuba ubundi ntaherukaga kuri zaburishya izina ryanjye barijyanayo Imana yari abampishe impishe amasura yabo ngewe kubona mbona turi kumwe nabo ari ba turi batatu ahantu banjyanye batunguwe no kuvuga ngo uyu niwe tuzanye ahantu bari banjyanye barababwira ngo mwibeshye ntageze gute mwibeshye kuba bakuzanye se nibeshye k'uyu muntu nta n'ubwo yagombaga kugera hano hari izina hari izina amazina yacu amazina yatwitwa n'ababyeyi nta buremere afite ariko hari izina bita yesu rigira uburemere kandi ribugira hano mu isi rikabugira ni no mu ijoro rirabufi iyo wamwakiriye rero hano mbivuge mu byumve iyo kirisita atuye muri wowe ubizi neza ubyizeye kandi ko arimo nta kandi bisigye ubivuze n'abandi muzabyumve bageragezwa kujyanayo hariya ari abantu b'imana uko bigenda bavuze ati uyu muntu muzanye hano ntayobye arababwira ngo uyu muntu ntago mureba ko ari mwo wa mugabo niko numvaga ni ibintu ujyana uyumviraga ni ibintu numvaga kuko ngese sinari ndi kuvuga nari ndi mbabwira ngo aha munzannye ni hehe

kuki munzanyi hano ndanahase feka cyane ndababwaniye ahapapapa ntize ni munzanyemo ntihano nk'ibi ntiburya mu ibi ngibi nibyo mubamo ndabwaniye njyewe ntidatunguwe ntihano ntabwo ntabwo agombye kuba ntahageze barangije barababwira ngo uyu muntu muzanye muzanyemwibeshye kuko dore ari wa mugabo niko bavuze ati murabona uyu muntu ntabwo mu bireba ko aribo wa mugabo wo hejuru wa hehe uwo hejuru ati mugire vuba kuko amakuba yarabaye ako kanya mbona ibintu birahungabanya bati uyu ntago byagombaga kugera hano barangije ngehe cyo nakoze nta n'ubwo narindiriye ko aribo bambwira ko ava genesi mbahata abo bagabo babiri n'abahatahenda babwira niba mwebwe mukesha ubuzima bwanyu ibi ibingibi niba ari hano mukesha ubuzima mbasezeho ndigende ntibwaho ntimusigarane ibyanye mwese nsohoka ndigendera ariko bari bazanye nbangiye ku ntambwe abazi ko biri bwemewe nta muntu ufite kirisito uhinduka iki igitambo yego kuko kirisita aba yaramubereye igitambo ntabwo yahindukira ngo nawe atambwe aba aha rero abantu babyumve gufata rero umuntu w'imana wakoze umurimo nk'uriya apasitate eugeni ukajya kwiribwa uvuga ngo yaratambwe yararimbutse yagize ati buri muntu wese afite ikizamukura mu isi yohana bamuciye umutwe umukobwa wa herode yatse igihanga cya yohana ibyo by'urupfu rw'umubiri imodoka yakugongaye icyakwica icyo ari cyo cyose wishaka kubihuza n'isi y'umwuka Satana bashobora kugeraho ububasha ni abantu bataremerera kirisito ngo bamwakire kuko ahora avuga ngo wemera wese naza satani rero iyo akugezeho utarakira kirisito birashoboka ariko kirisito yarakubanje yaragorobye yaragufasha ntago bikunda kubera iki rwa kabiri rwa petero ibice bibiri umurongo wacyenda ariko twebweho turi i bubwa mu bwanyu ishyanga ryera ngo abantu imana yagize ite yaronze ese kuronka ni iki geron se ngo idukuye mu mwijima ikadushyira mu mucyo wawe w'iki gutanga hanyuma umuntu yakuwe mu mwijima arawusubiramo birashoboka ko umuntu yakuwe mu mwijima bibiriya yivuze ngo iki uzi ko ivuga ko n'ubumwe wakuwe mu mwijima agashyirwa mu mucyo ngo naho yagwa ntazaheranwa nawe umukiranutsi naho kugira ngo bumve ko umukiranutsi aba arinzwe naho yagwa ni nayo mpamvimana itubuza guca imanza naho yagwa aba azabyuka dufite abantu bari guca imanza bagwiriye dufite abantu bari kwishima ngo abakozi b'imana baguye mu byaha aho kugira ngo babaririre ahubwo bakabataranga ntabwo umuntu niba wari umuzi w'umucyo wari umuzi ko ari umukozi w'imana avuga ngo mu mugari uzi uburwayi neza niba hari uyobye ukamenya ko hari uguteshuka imana ni inyembabazi mbone rero kubwira abantu ntahantu imana itakura umuntu nawe uvuga ngo si yakubabarira ntacyahita ababarira ariko abantu twe duce imanza tukerekana ko batari nabo kubabarirwa tukavuga ko bidashoboka ngo urebe atakizweho ngo atakizwe impfu imana yamuha agakiza ugatangara ibyo ndabivuze kandi pe mbivuze mbiha mbihamanywa n'umwuka ntago ari inyama n'amaraso yanjye nta muntu wakiriye kirisito n'umwamuti kirisita bamuriwe batanga mo igitambaro yewe ubwo babushyire mu bantu nanjye ngenda byemeranya nawe ubwo babushyire mu bantu mpande yanjye ubwo babushyire mu bantu kuko abantu bakabije kuza bajijisha abantu bafashe satani bamwagarandishije bamugize ingesa sinabibabweye mu buhamya bwashyitsi satani sinababwiye ko namubonye gufata ezilambaraga zashenjaguwe kuriya warangiza ukaza ukazirutisha izabikoze ubu uri gukora mu jisho ry'imana ubu uri gukora mu jisho ry'imana nongere nawe uri uriwe gutesha agaciro umusaraba iyo uri kuvuga satani kuriya ko afite ububasha ku bantu b'imana ubu uri kugaragaza ko umusaraba ntacyo wakoze yesu kirisitu yakoze ikintu gikomeye kandi satani yasigaranye intege nke yarashe byaranashobokaga ko yari kumwica ariko ntiyamwishe kuko satani afite isezerano ko azarimbukana n'abadayimoni n'abamukurikiye araboshye ibyo narebe yabugene naramubonye nta mpamvu rero zo gukomeza kuvuga ngo umumurizo afite azunguza gusa kuko umutwe we warakubiswe ngo uze uvuge ngo afashe ngo anyuze abantu b'imana turi abana biki b'imana ariko ubundi mbaza abantu bankurikiye ufashe adeni za papa n'iz'umwana we haba amwe diferanse haba diferanse kandi aricyo bakoresha kugira ngo bamenye umwana n'umubyeyi ni iki impamvu ngitinzeho none ufite ideni za papa wawe wahindukira ukakira indi ideni y'undi muntu utarakubyaye waravutse wakira ideni y'ukubyaye wahindukira ukakira ideni y'undi muntu kandi atari we wakubyaye ni nako uko bidashoboka ni nako satana adashobora kunyaga abana b'imana kuko barashinganye bafite adn mu maraso yabo ziwe nizo mu maraso ya yesu yaratwitangiye njyewe njya mwijuru nabibabwiye mureke arambwiye ngo ukuntumye nuriye byambwiye ngo yagukoye inka ntisitagukwe yagukoye amaraso twaturutse kure twaguzwe ikiguzi isi itari ifite amaraso ya yesu niho dukomoka kumbwirareho umuntu yesu ya n'imirimo n'imbuto ze bigaragara warangiza ngo kuko akuwe mu muriro ugahita umuha abadayimoni urashukana ubwoba bushire abantu mwakiriye yesu kirisito n'umwami n'umukisa uhagarikiwe n'ingwaravumba mujye muhagarara mwemye turi abana bisumba byose kandi turi abana b'umucyo mwijima nta bubashu dufiteho n'imbaraga zikuzimu nta ruhe rero zidufiteho bishatse abantu benshi bamaze gutitira kugeza aho wagira ngo ahari babayeho kubwo satani abagiriye impuhwe ntabwo tubayeho kubw'impuwe za satani niba ari izo mpanuka zidutega buri munsi niba ari iyo myuka miba yohereza mu isi buri munsi aranyanyagiza ariko se kuki abantu babaho na ejo bakabaho ni ukubera imbaraga z'iki z'imana ahubwo imana yo igitoranya igitoranya no mu bayi bayigasarura ikagira ite igasarura ntago uyu munsi abapfuye ndabisubiramo ntago ari uko bari abanyabyaha gusa kuko bimubwiriza bivuze abakiranutsi n'abakiranirwa bataha kimwe iherezo ry'umuntu rirahari n'igare rye rizamukura mu isi rirahari rizatuma ava mu mubiri mureke rero gufata satani abantu bareke gufata satani bamuririmbe cyane nko kugira ngo bamamaze ubwami bw'imana bamamaze imbaraga z'umwijima imana irakora kandi irarinda kandi irashoboye kandi ifite iki imbaraga ni imana iyo ifata ibidafite ishusho ikabiha iki ishusho ni imana ifata ibitari biriho ikabihindura ibigaragara kandi bigaragarira amaso y'iki ifata ingumba ikayiha kubyara hano isi yaramaze kwanzura ko umuntu atabyara imana yo igihe igere gute igitanga kubyara hano mu isi njyewe kandi ibintu ndi kuvuga mfite ingero utaza kugira ngo ni ugupfa kubivuga hano mu isi hamwe isi yavuze ngo iyi ndwara ntiyikire ibyuma ubwenge bw'hano mu isi bakavuga ngo iyi ndwara iyo igira gute mu ijuru ho baraza bakavuga ngo baho indwara ikabura hakagaragara icyubahiro cy'imana hamwe isi yavuze ngo arapfuye imana igize ikavuga ngo nabeho bigagira gute bigashoboka imana rero irakomeye igeze gute irakomeye kandi irahambaye ndiyongenda angana ku musozo abantu bakurikira imana nk'inyembaraga be kuyizera nk'aho hari ibyo ishoboye ibindi itabishoboye ibyo utarabona si uko bidahari ubuzima urimo butarashoboka si uko budahari hari igihe buzashoboka ihangana ihangana boneye ko ukubwira abarwayi kuko hari ababa barwaka avuga ati imana yaranditse mboneye yo ubwaho aba ari mu bukene mu nzara mu makuba mu byago mu ntambara akavuga ati ubu buzima mbayemo ubanza imana yaranditse ntabwo imana ikuretse satana barekereje yabagize gute yabarekereje agahita agufatira imana rero ikunda abantu kandi n'abanyabyaha irabakunda ariko yanga icya yanga icyaha dusoza rero bareke abantu bareke kugira gute bareke gushayisha ndetse bareke n'ubwoba kuko imana tuvuga imana tuvuga n'imyembaraga kandi abantu ni ukuri bagerageze bagerageze bimike ukuri muri bo bimike iki iyi igisi turimo si turimo itumye abantu bimike inda ndetse n'ubunyangamugayo bukabavaho izashirana nabyo izashirana nabyo kuko imana irwanisha zitandukanye n'izaha mu isi twe turwanishe nta n'amahuriro ha n'amahuriro uyu munsi uzumva igihugu bavuga ko gikomeye ari icyazanye bifaru bishya bifite sisitemu cyashya indege kabuhariwe iyindi zi, kirere zifite zi, ubutasi bukomeye ubundi gisirikare gikomeye ukibwirwa n'ubutasi mm. ariko hano mwisi nibwo haba ubutasibumetnabonye ni ubutasio mijru aribobukomyebutasibo mijru burusha bwahano misi mm. kuko imanayo imenya ibizaza no mu myaka magana magana yesaya yahanuye yesu mu myaka magana ane kandi atarasa ariko aramubona aravuga ngo dore ngo uyaraje nta gisirikare cyari bubibone mosade ntabwo mosade yo mu isera ntabwo yari bubibone seyi yewe muri amerika ntiyari bubibone na ribu yo mu rwanda ntabwo yari bubibone ariko yesaya yarabyeretswe yagize ati yarabyeretswe kuko imana ibasha kubona ibiriho n'ibitarasi n'inyembaraga rero tuyikomezeho mpamvu ndi kuvuga gutya tuyikomezeho kandi dukomere kuko ibikomeye byo birahari ibikomeye bigeze gute birahari ariko ntibidutere ubwo ubwoba kuko n'uwundi satani ntaho yigeze nta n'agahenge yigezeho abantu abantu bajya bibeshya rero ngo satani habagira ngo hari konjajagi gusa tani nta konjajagi kandi birivuga ngo amanutse nk'umurimbo zacocomera kuko azi ko afite igihe gito arakoze cyane we aracunguza ahubwo ngo uburyo umwete kuko azi ko afite igihe gitoya nta mpuwe yigeza tugirira muntu nkurikiranye nta mpuwe Satani yigeza kugirira ahubwo harinzwe n'imbaraga z'imana na n'uyu munsi nizo zikurinze shikama kuri iyo mana rero uyizere ahubwo ukora ibyo ushaka wanga ibyo yanga wanga ibyo yanga dusengere mu mwuka urabona ibi abantu bajya birirwa baca imanza bambaye amadini bike biriya ni ukwishuka kuko idini y'ukuri twarayibonye bazasomeye saa mirongo itanu n'umunani idini y'ukuri irimo naho ibindi ni amazina ni disipuline umuntu ashinga itora agahita ashyiramo disipuline ze hashaka biba zagenderaho ariko itorero nk'uko watangiwe ubivuga ni rimwe itorero ni irya kirisito kandi yari imeneye amaraso aho waba uri hose ku isi kirisito yarakomeneye amaraso uzarindwa n'icyo gusa hanyuma n'ujya no guta uzataha nk'umukiranutsi uyu munsi yari ihumure y'uko abana b'imana barinzwe bageze gute barinzwe kandi bazaba amahoro masa kigomba kudutera ubwoba ahubwo tumere nka kuri imana ya bwerere ngo dukure ibishyimwa mu bigabo buri muntu yisuzuma ndi wowe nsoze buri muntu yisuzumye akure ibishyimwa mu bivangure kuko imana ntibangikanwe imana ntibangikanwe imana ntibangikanwe kandi iherezo rijya rigera ariko se ku munsi wo kuzuka bizagenda bite akangaka bagatekerezeho urabona iyo umuntu bamuherekeje yakuwe mu mubiri ndakeka ko wagezeyo cyane barabibonye uzi ko bashoje ntanuhamara n'umunota umwe ubonye uburyo babyigana bataha bakumugezamo gusa bagishyiraho itaka bakimumanura bamwe baba batangiye kugira ngo batinzwe no gushyiraho indabo utari buzishyireho yewe anagenda kare iki rero abantu bagitekerezeho buri muntu wese azagira iherezo azagira iki iherezo ariko igikomeye ni umunsi w'imperuka umunsi uzajya he nyuma y'ibi ibi birirwa wababwira ngo ijuru ngo ni igipindi ngo ni iki njyewe mbyerure nonjyewe mbisubiremo ijuru rirahari muntu uvuga gutyo ijuru rirahari kandi rizagirwamo n'abera kuko imana nayo yera icyo cyo ntibasubiriremo ijuru rirahari ndetse abantu barikorere nk'abazaritanga ariko ni ukundi inaha njyaho umuntu umwe umuntu umwe kandi ubwo ntago agaciyemo umuntu umwe yigeze ambwira ngo ariko kumbuza kuba utubuza ujya cyane gukorera ibihembo byina ati ngehe byanjye n'inaha ati iryohe uru umuzara ryijyanira ibaza umuntu kandi ubwo ngo ni umuvugabutumwa ngo numanuze akakubwira ngo ngehe ibihembo byanjye izabimena ati na petero yamuhaye etaje ati iby'ubugingo si tubizi niba yarabumuhaye niko yambwiye atariko etaje yo yarayimuha nange izampe ibyanjye urumva uburyo abantu bakabije gukunda ibyisi kugera aho avuga ngo iby'ubugingo si mbizi isi nshaka no kubimenya ariko nkeneye ibyanjye irari irari ry'ibintu ritera kwanga imana iki cyo ndakiba bwishya kandi ubutunzi bwinshi inshuro nyinshi iyo utabigenzuye neza butera amakosa ku mpana ugacumura ku mpana niyo mpamvu imana yabwiye abise ngo nimugere i kanane mukarya mugahaga mukarya mugahaga ntimuzibagirwe hanyuma byagenze bite baribagiwe ntibibagiwe baribagiwe bibagirwa imwe yatanze amazi mu butani mpana iri kudushinja abantu benshi kwibagirwa iyi si abantu bagiye bibagirwaho imana yagiye ibakura imana itanze amazi mu butayu imanuye manu ibidashoboka birashobotse mu nariye ibiryo byatunganirijwe mu ijosi ariko ageze i Kanani arema ibishushanyo bafata ya miringa n'iby'izabona iby'agaciro banyaze muri ejo bajya utabajya kuvayo bahita ikimasa bimwe imana yababwiye ngo umuzatire ibintu by'agaciro hari harimo n'amazabune baba ari ibyo bafata bajya kubicuramo ikimasa barakiramya aho kuramya iki ni muri iyi minsi hari ibintu abantu bari kuramya bibagiye gukora ku imana kuba urubyaro utarabyara warashatse aha abantu banyumva si uko imana yagutaye ahubwo ikorera ku gihe icyo ni kimwe kuba ufite indwara umaranye igihe kirekire si uko imana yakuretse ntabwo yagutaye kuko uko yarirena n'uyu munsi iracyahari kandi uko yakoraga n'uyu munsi iracyakora kuba ukiri mu buzima bukugoye si uko imana yageze gute yakuretse kuko imana iratubwaga ngo twihanganire byose twihanganire byo byose kugira ngo tubashe kunesha usohoje rero kwizi mesaje ntansi ikintu imana ishaka ndabisubiramo ni uguca bugufi ni uguca bugufi abantu bakareka icyaha bakagara urukundo muri bo icyo cyo bakimenya imana ikeneye ko abantu bagarura urukundo muri bo kandi ikeneye ko bagira gute baca bugufi bakihana bagahindukira birababaje seri birababaje kubona umuntu avuye mu ntara aje hano i kigali asize umuryango mu ntara aje hano i kigali ahise ahinduka umusoro afite madamu ni abantu ageze inaha ahise yiyita kandi ugasanga ngo ni umwano uzwi ni umuvugabutumwa icyo ni kimwe umuntu avuye inaha imana imuciriye inzira agiye muri amerika cyangwa i burayi yagerayo agahita avuga ngo ubundi ngende isingwa kandi inaha ahasize umuryango wumvise kandi nyamara akagenda avuga ngo ni isezerano rigize gute risohoye ntago imana isohora amasezerano ameze gutya uramutse wubashye ko ariyo irisohoye wakubaha n'indangagaciro zayo n'iki ndangagaciro zayo imana rero iyo abantu banze guca bugufi iyo igize ikabacisha bugufi soza abantu bazirinde ko imana yabacisha bugufi ahubwo bo bazabikora itaramanuka urugero niba ukadenizari yamucishije bugufi ntarubabwiye imuhagurutsa ku ntebe y'ibwana rero ni urugero rugaragara kandi rufatika niba umwami yaramuhagurukije ku ntebe yibwami ikamufata ikamujyana mu ishyamba akamara imyaka ingahe irindwi arisha nkingo wowe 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 mukirisito wowe muturarwanda wowe muturage utuye isi wowe uri ahantu hatandukanye mbese urumva uri uturiye mwana ku buryo wakora ibyaha ugakomeza ugashayisha uko inzira ikintu unamenya inzira uciyemo wizamura niyo uzacamo kandi uko inzira uciyemo wizamura niyo uzacamo ugira ngo ute umanuka ikizarindira imana ikuzamura iba iri kuzamu kandi imana irabikora Imana mana izamura abantu twagiye tubona ingero nyinshi z'abantu imana yagiye izamura igaca n'inzira n'ubuzima butashobokaga igatanga ubuzima mari iracyahari kandi iracyakora abantu rero bayigirira iki icyizere bongere bayizere nk'inyembara nk'inyembaraga ndashoje rero iyi mesaje irareba buri muntu wese irareba buri muntu we hanyuma nge se ndi bukubwire ngo usenge kangahe ahubwo ndakubwira ngo voma ahagije voma yagize gute ahagije kuko iyo turi muri kiragihye aho ijambo ry'imana riba ryabaye ingumi dutungwa nayo twavomye dutungwa nayo twavomye satani nawe yarangiza agahindukira akajya kureba abafite amatabaza yazimye niho afatira aba amatabaza yagize gute yazimye imana rero ibarengere iturengere iduhagarareho hanyuma tubema tube maso tube maso kuko ibihe tuje tujemo imbere biragoye ariko impamvu tuvuze ko bigoye imana irashaka ko duca bugufi kandi tugakora ibyo gukiranuka tukanga icyaha n'igisa nacyo tukareka ubugome mu mitima yacu tugakora ibyo imana igira gute ishaka tukagarura urukundo muri twe urukundo rukagaruka mu bana b'imana hanyuma ubusabane bwacu n'imana bukongera bugasagamba niho nasoreza n'ibindiimana y'amahoro duhana umugisha kereka hari ikindi nta kindi ko watuganirije buri wese yumvise ahubwo ntisoza amuvuga nuko waza kudusengera ariko binabaye byiza hari abantu bakubona hafi cyangwa se bakakubaza niba uboneka kugira ngo wenda ube wabasura mu nsengero unabwirize unatangemo ubutumwa niba bishoboka uraza no gutanga nimero bakubonaho noneho dusenga dusoza kuko ubu butumwa burumvikana bya nta nshoberamahanga nyinshi zirimo burumvikana kandi ikiza cyabo abana bari kubibona gake gake bari kubibona kuko nk'ubu n'ubw'ubushize watanze bagiye babibona bagiye babona ibimenyetso by'ibigenda bibu rero ababikurikira niba hari ababikurikiye bagakurikirana ubwo perezida yaberetse ibyo kuba yaragiye agasanga hari abantu bubatse inzu bakazihuza baka ngo ni zo gusengerwa nubwo nubwo nibwo imana ari nshyi nyine ngo ko ari byo bwa butumwa bwabo urakoze cyane imana iguhumugisha njyewe nabwiye Imana ngo izampe kuvuga ibyayo sinzavuga ibyanjye ntabwo naza hano kuri kamera kuvuga ibyanjye reka nkubwiretse ndi umwe mu bantu bihanganira ubuzima ubwo ari bwo bwose kandi njyewe imana namenye imbaraga zayo iyo ari imana ivuze kandi irasoza usibye ko njye ntajya nifuza na rimwe si ndi muri ba bandi bahanura ibintu bikomeye bangiza bakifuza ko ngo bisohora kugira ngo babemere njye ntabwo ndi muri icyo gihe njya ahubwo mba nshaka ko abantu bakigarura cya cyago kitaraza kuko ndi umwe nanjye mu bajya gufata umwanya nka senka ntajya kubyirukana kandi imana yabo ni nayo mpamvu imana iba yabihishuye ni ukugira ngo twigarure twiga uruhu n'intebe bigaruye yibuze ibyago ariduteje ese ni ukugira ngo twigarure kandi imana y'amahoro ijya yigarura dusoza rero imana y'amahoro ibaha umugisha nimero yanjye ntiyayindi nayo ayitanze hanyuma ngewe ndi umukozi ku isoko mburamumaro niko navuga jya umuntu umuntu uko yantumira uko yaba ameze kose ufite umwanya dupfa kuba atari bukire muri kondisiyo ye yego ngeze njya nkorera muri kondisiyo y'umuntu bagutegeke ngo bwageze uvuge ibi ngunda ko ribingura bigenzi urya uravuge ibi nta n'icyo wabona wantega icyo cyo nkiberurire rwose kuko twahamagawe n'imana iduhamagarira mu mbaraga twahamagariwe mu mbaraga twakirijwe bigoranye agakiza tuzi uburyo kaje kaka ari ubuntu bw'imana butugezeho twe tubona bitashoboka bityo rero njye nirinda jya saba n'imana ku ndinda ikintu cyose cyatuma ngo atakase mwebwe nyine mushobora kuba mwaba mwe ba muri sandi sikuru njye ntayonze ye buriya umuntu wakuriye muri sandi sikuru ibi ibintu byaje byoroshye urumva inzira iraharuye hari n'abaje dushaka inzira rero tuje bigoranye imana ikagenda iduharura inzira tubona ari imifatako na n'uyu munsi kandi hari ibyo tukirwana nabyo tukirwana nabyo kuko Satani inshuro nyinshi atugabaho ibitero ashaka ko twacogwa ni abantu b'imana umuntu wese ufite ukuri uzumva intambwe aracamo uzabakurikirane yenda abuze ujye ubabaza uko bimeze ntambara ziba ari nyinshi ariko n'ubundi birangira imana igize gutitsinze nimero yanjyeho ni ya indi ni zeru karindwi umunani gatatu zeru karindwi inani gatanu zeru kabiri ku bari hanze ni uguteranya magana abiri na mirongo itanu ubundi ugashyiraho umunani karindwi eee uyu munani gatatu zeru karindwi inani gatanu zeru kabiri ndaisuiramo yeah. ni zeru karindwi munani gatatu mm. eh, zeru karindwi inani gatanu zeru kabiri yeah. afite icyo ashaka kumbaza kuko hari abagiye batubaza nyuma mm. cyangwa twamufasha gusenga mm. cyangwa afite ikibazo cy'uburwayi mm. icyo nacyo imana yaduhaye imana yo gusengera abarwayi yeah. ntabwo butinde njyewe impana imana impaye gukoresha ngende konfidensi yaho sinjya ninya kubivuga sinka bya bindi abantu bavuga ngo n'ibindi imana ishoboje mbwenge byo si mvuga n'ibindi ishoboje mvuga ibyo yashoboje ahubwo hanyuma ikazagena ibindi mbwenge simvuga ngo n'ibindi ishoboje ntarabona ahubwo mvuga ibyo yashoboje hanyuma ikazagena ibindi binkwiriye haba gusengera abarwayi rwose kandi njye mbona n'imana ikora yaba ushaka kutwaturira aka ko tumufasha mu busabane n'imana cyangwa akagira no ku bandi batambye n'abandi bakozi b'imana abona hafi akagira akabaturira kuko imana irashaka ubusabane n'abantu irashaka iki ubusabane n'abantu yaba abantu ingo zabo bafite intambara mu ngo tujya tubasha kugerageza umwuka w'imana akatuyobora tugahuza abantu ingo zigasubirana ntago imana nta na rimwe imana igisenya imana irubaka ibintu byadutse byo kuvuga ngo uyu muntu si uwawe ngo ngo mutandukane niba uzabona amahoro ibyo bintu si byo kuko mwa mwara imana irembo mukabyarana irembo ntago imana rero iza kugira abana imfubyi ngo ngo bazage kurerwa n'ahandi iyo hari izo ntambara dufite uratubwa tugafatanya gusenga imana n'ibindi n'ibindi imana y'amahoro iri bashoboze nta nireka soze mvu nvuga nka pahuro pahuro niyo wavuze ngo sinjye uriho ahubwo ni kirisite uri muri cyo ibyo dushoboza kuvuga no gukora ntago ari twebwe kuko twe ntacyo twari turi cyo ahubwo ni kirisite ubi dushoboza bityo rero ntacyo mfite cyo kwihitirira ahubwo byose mbikesha kirisite icyaka abiri mboneyeho no kubwira abantu iyi yo ni inama ntanzi ndayibahaye muntu uri kugira ikintu ukora ugira ngo wubake izina ryawe muri ibi bintu by'imana ukabikora ugamije kubaka izina ryawe kandi nyamara warahamagariwe kwamamaza izina ry'uwiteka umenye ko ari itangira ryawe ryo kumanuka iki cyo ndakiba bwiye kandi bintu imana itarimwo ibintu bigaragaza ko uje kwihimbaza no kuvuga izina ryawe imana ibivamo ntibijyamo ikiza rero mureke dukore mu bushake bw'iki bw'imana hanyuma kandi kirisita ari bugufi ari hehe ari bugufi aje gucyura itorero ntabwo ntabwo byisobwa ntabwo nasoza ntabibabwiye kirisita ari bugufi abantu bategura inzira z'uwiteka bigishoboka bamamaza umwami bigishoboka ko agira gute abonwa hanyuma kandi dusenge tugifite iki uburyo ariko impande igiye kuvuga ibi byose turimo hano twigira ibiturimwo aba bantu bamaze guhuga ibyo tugize gute kirisito ari bugufi babe masi aho bari kuko yari ambwenga ibimenyetso byose bigaragaza kuza kwe ngo byarabonetse ngo ariko na n'uyu munsi abantu ntibagishaka kubyitaho reka twite ku muburo hanyuma dutunganye imitima yacu kuko ejo ntago ari ahacu uyu munsi bakubwiye ngo ejo ntuzaba uriho ntabwo wasaba inzu ntiwasengera ibyo kurya ntiwasengera ibyo kwambara ntiwasaba ibyubahiro bya mwiza wavuga ngo nezwe kandi niko twakabaye turi mu buzima bumeze gutya twakabaye mu buzima bwo kwezwa kuko ejo hatari aha hatari ahacu tugakora ariko tuzi neza yuko ejo hatari aha hatari ahacu ibindi rero imana y'amahoro ibaha umugisha kandi ndashimira abadukurikirana n'abaduha ibitekerezo mu mugihe mubyandika twe turabisoma kandi buri gitekerezo cya muntu ni ingenzi imana y'amahoro rero ibagirire neza kandi aho bari imana ikomeze ibakomeze amaboko ibindi reka dusenge dusoza kugira ngo uyiteke akomeze ahabwe icyubahiro imana turagushimye kandi turaguhimbaje ureba kandi urakiranuka uri umunyembazi kandi uri umunyembaraga aka kanya uwiteka tuvuye ku munara muremure ariko ntituvuye imbere yawe kuko ntaho twakuvaho tukajyaho ahandi kuko ari wowe ufite amagambo meza y'ubugingo nyemerera rero aka kanya iki kiganiro kandi n'iyi mesaje n'iby'ubwenge byose wajya utanga nyemerera bigirira umumaro benshi hanyuma bigira abo bibohora bagize ingwate na Satani babaye imboheza Muizinha, já a eso. abari barwaye ntibizerera mu ijambo ry'imbaraga bakizera ko uwo wari uri na n'uyu munsi ari kukiri uko wakizaga ariko ugikiza bakire hanyuma abari baboshye babohoke hanyuma abari babuze ubutabazi bahabwe ubutabazi nawe kandi inyemerera utange uburinzi budasanzwe hanyuma imitima yacu ihe guca bugufi buri muntu wese umuhe kukugarukira kandi amenye ko ari wowe imana ibasha kugira ikirema kandi ikagikomeza hanyuma buri muntu wese umuhe umugisha wiyerekane

bw'abana na buri wewe na buri umwe wese kandi utange umwuka w'ubwenge n'umwuka w'ihishurirwa kugira ngo uwiteka ubwo ugiye kuza gucyura itorero uzasanga ubwa abana bawe turi maso urakoze ni mu izina ry'asumisabye nizeye amen idini ngwino mwuka wera ngwino mwuka wera ngwende ku bya kristo ubitubwire kuko ni wo utuma kristo avugana natwe yeruwe kurusha inyuguti kuko inyuguti jishe beshi ariko we duhesheje ubugingo buhoraho muri kristo yesu mwuka wera ngwino turabizi ko ari wo we gusa watuyobora mu kuri kose kuko utavuga ku ngawe kubonye umwami w'abami nibyo tubwira twabyizera bikaduhesha ibyiringiro ko turi abana b'imari rwino rwino utwigishe byose dukure mu bujiji utwibutse ibyo kirisitu yavuze byose kandi dushyurire ibishwi by'uwiteka unadushyurire ibyenda kubaho byose kuko isi irashyiramo uruhara kandi irashyirana no kwivuza kwayo wino wino niwe mufasha bera twahawe abanyabwenge batazi badashobora no guhabwa kowa dutoranyije kugira ngo ukozesonabibwire tose kore abanyabwenge mukwera